Ahubwo se ngusubire jyewe, nkwereka ko nta mikino ufite. Iyo ni ipanu, ni majagu, ni kinubi, ni isekuru, ni umuhini. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Ako sinambwa ko numva ibyukanye umunabi, uri kumva ibintu uri kukubwira. Jyewe nkurira mu cyanga akanya, nta magambo menshi mvugana nawe. Niwe wajya mvugana iki nawe ubundi jyewe? Amagambo ni abiri, kiranyoka ahangaha. Shyira nyoko ahangaha. Kiranyoka ahangaha ni Washyize ibintu nyoko ahangaha. ndi kuvuga, kijya kiranyoka ahangaha wani irondo turara, ibishingwe dutwara nabi ari byushya, kiranyoka ahangaha. Shengo mutwara hari ibyo bakubera. Ndakubwiye ngo kiranyoka ahangaha wana, jyewe ndara amajoro, ndara Nta uyu mafaranga afite none ugenda urebe. Hakujya undebera ukuntu ubugabo bugenda bukazingama mu bitekerezo. Ndavuze ngo kugenda. Ariko mana y'isi n'ijuru, ubundi ibi biturage. Nuko wazana na mudugudu nabakunda ntacyo. Ariko se ibi biturage bimeze gutya? Reka njye kureba mudugudu azayamwaka, jyewe ndabona aho kugira bizanyishe, jyewe reka reka njye kureba mudugudu. No. Zera ko cyaka yakwishyuye, ariko nyumvira nk'iki nacyo uri muraruka ngo cyakanyishyuye, wamaheruza ibintu cyakarankoreye. Yampaye inkaruza ndekwe, turashize. Cyaka ni mubaye kakagabo, ntukabone kuri amenya karize karate na za kungufu, kandi ngumvise uruki mwangaho umugabo kakawuturukije. Izi mbwa z'abaturage ziri kwanga kwishyura amafaranga y'umutekano. Ahubwo se wari uzi nini mudugu? Genda umwishyurize, jyewe yananiye, genda iyo kumwishyuriza. Ndasiga nk'amani. Wagenda umwishyuriza aragahubanye akihorera, tugenda kubihugu uhwanyisha. Njye ndashaka gukubita ubuyobozi nkabwereka yuko njye nanjye mfite imbaraga. Cyagashyira hano amafaranga y'umutekano. Ashyira ikise ku mwanya. Cyagashyira hano. Ashyira iki? Cya rwose uri kwikarakaza, shyira amafaranga hano nigendere. Gusa ubundi uraza iki? Ahubwo se ngusubire jyewe, nkwereka yuko nta mikino ufite. Umva, reka nkubwire, ahubwo njyewe ikintu ushaka unzanire na gitifu, mbanze mbabaza aho iyo nama mwayikoreye. Uri kubyumva neza? Njye ndabakubita uyu munsi, nabitumye ndakaza. Ariko tugize kwa mwishyuza ndetse ko muri murarira kumwe uri kurira. Iyo ni ipanu, ni majagu, ni kinubi, ni isekuru, ni umuhini, ni bya biburo bisunika indege. Icyo ni iki wa mugabo? Menya na square beta we, iyo ni square beta. Niko rwagakoco, utambwira ko ari cyaka bigukoreye, utambwira ko ari cyaka we, mbega umuhanya! None se iyo ni ingumi? Yampaye inkaruza ndekwe, turashize. Ya baba we, reka nkwize ukuri. Umva, twabanye mu bibi no mu byiza, nta kuntu ngiye yakukubita ku giko ngo nihangane. Urumva wega umuhanga hagati, nkwereke cyaka naje muzana ahangaha mukuru. Urumva, reka nkwereke. Umva, karambona, buretse karambona, wumva karambona. Reka njye kwa muganga, nta kundi nyine. Ariko wande ibintu mbwa yigiza ibintu wigiza. Umva, uno munsi naje nje, ntabwo wakubita wagakoco kuri ngo nihangane. Sohoka wumva wanga, sohoka sha, sohoka. Urimo satani. Urayama, urayama, nta bintu uri bumubwiye. Mayi uramenye ako kantu ni kabi. Nese icyaka byameze gute? Ine nibyo nari ndimo nakubwira wowe, buriya nutsarane Nizere kuzanywa n'amahoro. Nta mahoro, ahubwo nanjye kukubwira, urabona ibibazo twagiye duhura nabyo duserera, nanjye ngo twiyunge rwose, twiyunge. Ibibazo byagiye biba hano mu mudugudu, duserera tukwaka amafaranga, naje gusanga wowe nta rwaka wishyuye amafaranga, ni ibintu bitabawe Rwose imana mbanze nkweza akantu gato, mw'uyu mudugudu ubona nari inyangamugayo. Uri inyangamugayo, niwe muntu wa mbere kuri ino si. Hari amahane ngira. Amahane ugira. Nahise wahise nkakukubita basi nk'igindi. Aya nawe ubu ngubu twiyunga. Wari wiyunze, nta kintu uzongera kumbaza. Nkubaza iki? Nta na kimwe nakubaza, kuko kuri ino shuri ni wowe muntu wa mbere nemera, ahubwo Muri leta no mu buyobozi ahantu hose. Nta kosa. Ubwo ejo bundi tuzagutora ubukuru bw'umudugudu, aho utazi n'ibintu. Tugende njye kugura agacupa arahiri, nayo ifite 5. Ndacyitwaza. Oya, Nagushira oya, amakenga. tugende kugura agacupa mwana. Nkorera sub, like ndetse na share, comment, izo ni ihame.